Il entraîna connu ses volontés. En de gloire au Père et Tout-Puissant. Kuri uyu munsi tariki 28 Ukwakira ni umunsi kiliziya gatolika yizihiza umunsi wa mutagatifu Tadeyo intumwa. Ni muri urwo rwego kuri uyu mugoroba tariki 27 Ukwakira aherekejwe n'abasaserdoti n'ababikira baturutse hirya no muri paruwasi zo muri diyoseze ya Kigali, nyiricyubahiro Antoine Kardinali Kambanda bifatanyije na nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa mu isengesho rya nimugoroba mu rugo rwe aha mu kiruko cy'izabukuru ijari. Ibi bikaba byanu rwego kumwifuriza umunsi mwiza wa mutagatifu Tadeyo intumwa, ndetse no kumugaragariza ko bamuri hafi mu kibazo cy'uburwayi yahuye nacyo. Ubu bakabishimiye ko abaganga babashije kumuvura nyuma y'amezi 8 yari amaze mu gihugu cy'Ubufaransa yaragiye kwivuza. Nyuma y'irisengesho rya nimugoroba twabonye akanya tuganira na nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo atubwira muri make uburyo yishimiye kuri uyu munsi kuba ari kumwe n'ababihaye Imana mu rugo aho ari mu kiruko cy'izabukuru. Mfite ibyishimo byinshi kuko turi kumwe na nyakubahwa kardinali wacu, turi kumwe n'abapadiri, turi kumwe kandi n'abihaye Imana babikira, turi kumwe ndetse n'abalayike. Ibyo rero mu by'ukuri ni kiliziya iri hano kuko aho ngaho bagize kiliziya, kandi nanjye nkaba nsanzwe ndi umwe muri bo. Ndi mu muryango rero ndishimye. Abangaba bari aha bahagarariye abandi ba Kristo bari muri kiliziya yacu. Ubu ndumva ari nk'aho ndi muri kiliziya yose yo mu Rwanda. Twaganiye kandi ku by'urugendo rwe kujya mu Bufaransa kwivuza uko byagenze. Koko nagiye ndwaye cyane njya kwivuza mu Bufaransa. Ngenda nari naniwe cyane rwose. Naragiye bonana n'abaganga baramvura bampa ndetse n'insimburangingo. Nyuma y'amezi 8 mbona hari igihe ku buryo naza nkaramukanya inshuti n'abavandimwe, hanyuma igihe cyazagera ngashobora gusubirayo nanone nkabonana n'abaganga. Uburwayi bwari buteye gute Monsenyeri? Ububabare bwaje mu kuguru kw'iburyo ku kirenge. Abaganga ba Nshino bagira ngo ububabare buhagarare, ariko biranga babona ari ngombwa kuko bwakomezaga gute mu kuguru munsi y'ivi. Nibyo byari byanjyanye mu by'ukuri kugira ngo ndebe ko ubwo bubabare bwahagaze kandi bamvure n'ubukomere. Nyuma y'irisengesho ry'uyu mugoroba ryari ryitabiriwe n'abihaye Imana batandukanye ryabibona nyiricyubahiro Antoine Kardinali Kambanda, twaganiriye atangira atubwira ibyishimo bafite kuri uyu munsi wa mutagatifu Tadeyo intumwa, na nyuma y'amezi 8 agarutse yari yaragiye kwivuza mu gihugu cy'Ubufaransa. Nibyishimo mbere na mbere n'ubundi uyu munsi uraduhuza wa mutagatifu Yuda Tadeyo intumwa. Uyu munsi iyo dufite uwamwitiriwe wamwiragije bidufasha kwizihiza uwo mutagatifu ku buryo bufatika, ku buryo bw'umwihariko. Ubwo rero iyo dufite amahirwe yo kuba dufite Musenyeri Tadeyo wiragije uwo mutagatifu, bituma tumwizihiza ku buryo bw'umwihariko, aricyo cyaduhuje. Ariko kandi uyu mwaka kuri munsi mukuru wa mutagatifu Tadeyo ni n'umwihariko kuko
hari yaciye igihe kirekire Musenyeri yaragiye kwivuza kubana rero yaragarutse maze gukira no kugira imbaraga dushobora noneho kwizihiza neza kurushaho dushimira Imana kandi tunashimira na mutagatifu Yuda Tadeo yiragije nawe umukorera ubuvugizi imbere y'Imana kandi natwe twese udusabira mu gusoza yagize ubutumwa buhihumure kandi bwihanganisha abarwayi Yesu Kristo yatugaragarije impuhwe n'urukundo yagiriraga abarwayi n'abababaye kurya ahuraga nabo akabakiza bagasubira mu buzima bagakomeza kumusingiza no kumuhereza bagirira abandi akamaro nicyo rero nabwira abari mu bitaro n'abandi barwaye ko mu isengesho ryacu tubashyiramo kandi Yesu Kristo agirira mu barwayi akaba anafite ubutumwa bwo kubakiza nk'uko yabigaragaje gukiza umuntu kuri roho no ku mubiri cyane cyane ko uburwayi butuma umuntu adashobora guhereza Imana n'abavandimwe nk'uko abyifuza igihe nyirabuko wa Petero yari ari mu buriri afite umuriro arwaye malaria aba umushyitsi muhire Yesu Kristo n'intumwa bakaza bagasanga ari mu buriri bikamubabaza ko adashobora kweguka ngo abakire abahereze yagize amahirwe gusurwa n'umushyitsi w'icyubahiro Yesu akabibona uwo mutima ubabajwe n'uko uburwayi bumuboshye umuzitira ntashobore gukora icyiza yifuza aramukiza ahita baduka atangira kwakira umushyitsi muhire n'abavandimwe yishimye kuko inzitizi yari ivuyeho n'abarwayi rero bitaro n'icyo tubasabira kugira ngo nyagasani abakize bashobore gusubira mu buzima bamusingize kandi bamuhereze bagirira abandi akamaro mutagatifu Tadeyo intumwa yabaye urugero rwiza abakristo bagomba kugenderaho abagize baze nabo batagatifu tubifurije kugira umunsi mwiza nibishaka Jean Baptiste Patrice TV.